mfite ubutumwa bwa Techno mobile phone aho bakubwira ngo ku munsi wejo Techno Rwanda yamuritse telefone zayo nshyashya zirimo Camon 20 series na Phantom V Fold mu gikorwa cya Techno flagship product launch. Telefone zifite umwihariko wa battery ziramba, kamera nziza cyane, hanyuma kugarukira kuri megapixel 108. Phantom V Fold yo ikaba ifite screen ebyiri, ushobora kuyizinga cyangwa ukayikoresha irambuye nk'igitabo. Izi telefone zose ushobora kuzibona ku maduka ya Techno hirya no hino mu gihugu. Techno Rwanda kandi yatangaje Bruce Melodie nka brand ambassador wa Camon 20 series, bagirana amasezerano impande zombi zitifuje kugira byinshi zitangazaho. Hanyuma Bruce Melodie araza kuza kubatubwira byinshi muri interview ugiye kubona aho ngaho. Reka turebeho gatoya ku butumwa bwa Techno ubundi tugaruke mu kanya. Mbere yuko utangira kumbaza, reka mbabwire umunsi turiho n'ikintu cyatuzanye. Uyu munsi the brand ambassador wa Techno Camon zose, Techno Camon 20, Techno Camon Plus na Techno Camon Pro, na matelefone atatu meza afata amashusho ya danje, hanyuma akaba ashobora kurekodinga neza, afite 5G, mbega ni telefone yihuta kandi ku giciro cyiza, buri muntu wese wo mu jene yatunga bikamushobokera. Yes, no, niba ari utubazo duke mufite, hano mfite umuji wanjye, dore turakorana neza hano bumoso kugira ngo umuntu amubone neza, tuba turi n'abarebare bashona. Ibibazo bindi mufite ibyo nabasha gusubiza, araza kugenda nyunganira, ariko ni telefone nziza kandi ijyanye n'igihe tugezemo. Iyanjye ndayifite, ndaza kuri unboxinga, ndabishyira kuri social media zanjye, abantu baraza kubibona. Oya, ntabwo ari njye wahisemo gukorana na Techno. Techno yahisemo gukorana nanjye, ariko nanjye noneho mpita mbyemere. Urumva, kubera ko ni ukugira ngo mve kubikwanga ariko ibifone nakoreshaga. Impamvu Techno yantoranyije nanjye nkemera kuyiha umwanya mu bijyanye n'akazi nkora, ni ukubera ko Techno yabonye ko akazi nkora koko gakwiriye umuntu nkanjye, kuba yakwamamaza product nk'iyi. So kuba umuziki ari umunyamahanga cyangwa se ari international cyangwa se n'ibindi, umuziki wo nawiziritseho nta kundi byamera, ahubwo niba umuziki wanjye uri kuzana abacuruzi bakaza gushyiramo nini mari kugira ngo bakomeze ahire rimwe, nibigaragaza ko koko ibyo ndi gukora bikwiriye. Dufite amakuru ko ugiye gushyira hanze album, hanyuma hamwe na Techno muraza gukorana gute mu gukorana kuri album? Techno iri ready ko dukorana mu bitaramo no mu zindi events zose nzakora. So muraza gutegereza kubera ko ni ibintu bibera mu gikari, hanyuma tukaza kubishyira hanze igihe kigeze. Kontra izamara igihe kingana gute niba atari ibanga? Contract irahari, ifite igihe yateganyirijwe, ariko ndumva ari byiza ku mpande zombi ko ayo makuru tutayashyira hanze, kubera ko sometimes nyine hari igihe mukorana n'abantu igihe kikagera mugatandukana bagafata n'abandi, kandi ku mpande zombi ni byiza ko buri wese agenda nta kibazo afite. Rero ari amakuru agera igihe wayashyira hanze, ejo bundi akazakugonga nk'umuntu rero w'inyaryenyo nagiye mbabamo kenshi, iryo kosa sinarikora. Urakoze cyane. Nitwa Rukundo Claveri, ndi trainer wa Techno, ndi kumwe na... Hi, this is Alex. I'm the Rwanda country marketing manager. Yeah, yitwa Alex, ni country marketing manager wa Techno mu Rwanda. Okay, murakoze cyane. Twashyize hanze telefoni zacu zifite flagship cyangwa se ni foni ziba zikwiye guhera hejuru. Twashyize hanze Phantom V Fold ndetse na Phantom X2, izo modo ziri kuri market za Phantom. Muri Camon twashyize hanze Camon 20 Premier ndetse na Camon 20 Pro na Camon 20. Telefoni twashyize hanze kuri market. Urakoze cyane. Phantom zacu na Camon 20 Premier zikoresha 5G. Umukiriya wacu wayigura igihe izaza cyangwa se agiye no hanze yayikoresha mu gihe utarizana mu Rwanda. Ikindi kuri Camon zacu umwihariko zifite ni ifoto. Ifoto ni ubwa mbere dushyizemo telefoni ifite megapixel 108. Ni telefoni ifotora neza. Ikindi kuri Phantom ni ubwa mbere tuzanye kuri market y'u Rwanda telefoni ifite screen ebyiri. Ushobora kumbura nk'igitabo ugakoresha screen wakoreshaga imwe cyangwa se ukongera ukoresha indi wabumbuye nk'igitabo. Iyo ni Phantom V Fold dufite kuri market. Telefone zacu dufite kuri market zifite magic screen. Uvuga ngo ni ufite kuri inyuma kuri cover y'inyuma ushobora gukoraho kumva ni nk'uruhu ariko ntabwo rwapfuka.
So ubu Camon 20 Premier ifite battery miliampere 5000. Uburyo yinjiza umuriro cyangwa se flash charging yawe ni watt 45. Mu gihe cy'isaha imwe gusa ibaye amaze kuzura. Biri safe kuko yabihawe certificate cyangwa certificate yuko bitateza ikibazo. Yaciye muri test. Mu gihe cy'isaha imwe ibaye yuzuye mu gihe cy'iminota 20 igeze kuri 50%. Yes. Phantom yo V4 mu gihe cy'iminota 55 yo ibaye amaze kuzura. Yes, telefone wayikoresheje umunsi wose, ukoresha ku internet, WhatsApp, Instagram, uri active ku internet yawe. Umunsi wose ibitarashamo. Murakoze cyane. Muri Techno dukwana Calcare. Calcare iyo uguze telefone yacu tuguha garanti y'amezi 13, umwaka n'ukwezi 10. Iyo rero uwo mwaka urangiye, muri uwo mwaka, iramutse igize ikibazo. Muri Calcare harimo abatekinisiye, babana testinga mbere y'uko ziza, babana zifite spare parts zazo. Bahita bayikorera for free. Iyo igize ikibazo kitaguturutseho. Iyo cyaguturutseho ntabwo ari kimwe gukoresha kuri market. Yes. Wow, ngayo nguko abo nabo tuba turi kumwe. Iyo ni Techno mobile phone bakuzaniye ewani birori banamurika Bruce Melodie, nka brand ambassador. Wiriya telefone.